Ndabasuje mu izina rya Yesu Kristo, ni Bosco ndagarutse turi kuri The Book TV, turi mu kanya k'ikiganiro nkuko naba kibijeje kuri Bibiliya n'ibindi bitabo. Iyi chaîne niyo mission ifite gukora mu buryo budasanzwe, bunyuranye n'ubw'izindi chaîne. Turagukoresha Bibiliya tukabasomera n'ibindi bitabo n'ubundi bwiru bwahishwe kugira ngo tubashe gusobanukirwa ibihe tugezemo. Muri aka kanya rero gitabo ngomba kubabwiraho kuko nabahitishemo ibitabo bibiri. Iki gitabo ni igitabo cyitwa Les Lois de la Nature Humaine, cyanditswe na Robert Greene, ni umwanditsi w'umuhanga cyane. Numva tugomba kumenya ibyo yagiye yandika muri ibi bitabo, cyane cyane iki ngiki. Mbere rero ko ninjira rero muri iki kiganiro, reka tubanze dusenge. Mana, turagushimye, turaguhimbaje, niwe waduhamagaye dushyira muri uno murimo uduha gukora mu buryo budasanzwe. Ni igitangaza, ibyo tumaze gukoreshwa nawe ni byinshi, kandi ibyo ukomeje kudukoresha ni byinshi. Turagusabye ngo ntutureke, ntuduhishe kuri abagena ko maso yawe, ahubwo mu cyo maso yawe tugumye kutuvira, ubwiza bwawe tubonekeho. Kandi turagusabye ngo abantu bategereje ibi bintu ujye ufungura imitima yabo, babyakire kandi babashe kubikwiza no mu bandi. Urakoze kuri Imana igira neza, urakoze kuri Imana yumva, mbisabye mu izina rya Yesu Kristo, amen. Nkuko nababwiye ni Bosco, reka tubanze dusuhuza abantu bari kumva ururimi ndi kuvuga, abari mu Rwanda, abari i Burundi, abari muri Tanzania, abari muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, abari i Bugande, abari muri Kenya, Malawi, Zambia, Mozambique. Inshuti zanjye ndabasuhuje mu izina rya Yesu Kristo. Muri Afrika muri rusange, abari muri Afrika ndabasuhuje, abari i Burayi ndasuhuje, abari muri Aziya, muri Amerika, muri Australia ndasuhuje, abari muri Canada hano dutuye. Imana y'amahoro ibampera umugisha. Muri aka kanya nkuko nababwiye ni mu kanya k'iki gitabo, igitabo cyitwa Les Lois de la Nature Humaine, cyanditswe na Robert Greene. Les Lois de la Nature Humaine cyanditswe na Robert Greene. Kikaba mushyize mu Kinyarwanda, ngerekereje mu Kinyarwanda, amategeko ya kamere muntu. Ni igitabo gikomeye cyane, ntago uyu mugabo yabaye umuhanga cyane mu kwandika, yagerageje gushyira notion nyinshi cyane muri za psychologie muri iki gitabo, kandi arazivirigariza, azigira accessible, arazoroshya cyane kugira ku buryo tubasha kubyumva. Agenda atanga ingero z'ibintu tuzi, haba muri Bibiliya, haba no muri histoire, haba no mu buzima busanzwe. Kubimenya rero ni ibintu by'igiciro gikomeye, nk'uko ijambo ry'Imana rivuga riti, dore mbatumye nk'intama hagati y'amasega, mugende mufite ubwenge. Ubwenge Imana idusaba birumvikana n'ubwenge bwayo, ariko no kumenya ubwenge bwa hano mu isi ni ikintu cy'ingenzi cyane, umuntu agomba kumenya. Bibiliya nayo irabidushishikariza. Reka mbasomere muri Matayo ibice 10 umurongo wa 16. Mwumve mu kanya umuntu yibazaga, ese ni ngombwa ko tumenya ibi bintu byose? Ni ngombwa ko tumenya uko isi dufata? Ni ngombwa ko tumenya uko Satani adufata? Ni ngombwa ko tumenya uko abantu turemye mu mitekerereze yacu? Ni ngombwa nk'umuntu uri kujya mu ijuru? Ese dufite umwanya wabyo wo kubimenya? Umva uko Bibiliya ivuga muri Matayo ibice 10 umurongo wa 16. Haravuga ngo, dore mbatumye nk'intama hagati y'amasega, nuko mugire ubwenge nk'ubw'inzoka. Mugire ubwenge nk'ubw'inzoka, kandi muzabinuma mutagira amahugu. Imana ishimwe cyane, haleluya. Ni ikintu gikomeye cyane guteranya izo karite zose mu muntu umwe. Ni ikintu gikomeye cyane guteranya izo karite zose mu muntu umwe, kugira ubwenge bwinshi nk'ubw'inzoka, cyangwa se nk'ubw'abarwanyi barwanira Satani. Kuko turi ku rugamba hano mu isi, dufashe igihe mu ntambara. Dawidi nawe byanditse ngo, nyiri hano mu isi mfashe igihe mu ntambara, iminsi yanjye yose imeze nk'iyukorera ibihembo, kandi iminsi yanjye irihuta, kandi nta kintu cyiza nabonye mu isi. Iyo umuntu afashe igihe mu ntambara rero, iyo umuntu ari kurwana intambara hano mu isi, agomba kumenya ko nabo barwana nabo ari abantu bafite ubwenge, n'ingabo za Satani zifite ubwenge nk'ubw'inzoka, nk'ubwa Satani, nk'uko Satani yagiye abubaha. Natwe rero tugomba kugira ubwo bwenge, tukabusobanukirwa, tukamenya aho badutera baturutse, tukamenya uburyo baduteramo, tukamenya amakuru bafite n'ayahe, tukamenya tactique bafite n'izihe, tukimenya natwe ubwacu. Kuko cyabaye ikibazo gikomeye kutisobanukirwa. Twebwe biba ikibazo gikomeye kutisobanukirwa, bituma badukorera imiti, cyangwa se badukorera ibitekerezo byo kutuyobora bidusumbye tutabasha kumetiriza, kandi ibyo bitekerezo bikadushyira mu kaga gakomeye. Ibyo tugenda duhura nabyo ubu ngubu nuko babashije
kutumenya kurenza uko twiyizi, noneho badukorera ibintu byo kuturwanya twebwe tukabyakira nk'ibintu byo kudufasha. Niyo mpamvu rero uyu mwanditsi ijambo ry'Imana Yesu Kristo yabwiye intumwa ze, yarabwiye ati mbatumye nk'intama hagati y'amasega, kandi yabivuze mu myaka 30 ya mbere y'ibi binyagihumbi bibiri. Urumva ni kera cyane. Aravuga ati mbatumye nk'intama hagati y'amasega, nuko mugira ubwenge nk'ubw'inzoka kandi muzabe nk'inuma mutagira amahugu. Imana ishimwe cyane. Umukristo yagombye kugira ubwenge nk'ubw'inzoka. Ntabwo ari icyaha kugira ubwenge nk'ubw'inzoka, ntabwo ari icyaha guhuguka ugasobanukirwa isi uhagazemo, ntabwo ari icyaha kumenya igihugu uri kurwaniramo icyo ari cyo, ntabwo ari icyaha kumenya isi uri kurwaniramo uko imeze kugira ngo ubashe guhagarara neza udatsinzwe. Ariko noneho ukagira ukaba nk'inuma y'intungura itagira amahugu. Imana ishimwe cyane. Kera nkiri mu byaro, muri makorari yo mu byaro, iwacu ni Nyarusiza murahazi, hari umuntu twajyaga dusengana, twajyaga turirimbana buri gihe uko tugize ikibazo ku rusengero, niba tugize ikibazo cy'inyubako, niba tugize icyo kugura ibyuma byo gucurangisha, agahita ati abantu tugakora inama tukaba tuzabigenza gute. We agahita atera urutoki bwa mbere ati ngewe mfite igisubizo. Bakanga kumusuzugura kugira ngo bitagaragara ko bamusuzuguye, ko basanzwe bazi ko asubiza, ariko bakagerageza bakamuha indi chance kugira ngo barebe niba yarahindutse. Bamuha ijambo ngo avuge ati dusenga y'itatu ibintu byose bizaba birangiye, dusenga y'itatu ibintu byose bizaba birangiye. Icyakurikiragaho ni ikintu ko abantu bose basekeraga rimwe, kubera ko bari bazi ko nicyo gisubizo cyonyine aba afite, gusenga y'itatu, gusenga y'itatu. Abarokore benshi bahindutse badusenga y'itatu, abarokore benshi bahindutse badusenga y'itatu. Ntabwo basha gutekereza ngo bakoreshe ubwenge bwabo, basome ibitabo, bumve radio, wa mugane wa ka publicité ka kera, basome ibitabo, bumve radio, babashe guhuza ibyo bintu, noneho bagira ubwenge bwo kubasha gusobanura ibintu cyangwa kwisobanurira ibintu n'inzira bagomba gucamo, bafate decision nyazo. Ahubwo bahindutse dusenga y'itatu. Niyo mpamvu bamwe basigaye biyahuza amasengesho, bakagenda bagapfira mu masengesho, kandi bagombye gutekereza bagakoresha ubwenge Imana yabahaye, bakabasha guhona ibisubizo batarinze gukora ibyo by'amasengesho y'iminsi 3, kuko amasengesho si ngombwa ko buri munsi ikibazo uhuye nacyo ugomba gusenga amasengesho y'3. Niyo mpamvu rero tugomba kugira ubwenge bwo gusobanukirwa iby'isi tugezemo no kubimenya neza, kugira ngo tubashe gukora umurimo nk'uko tugomba kuwukora. Nabwiye rero ngo iki gitabo ndagikorera introduction. Igitabo ntabwo nshaka kuzatanga resume, ntabwo ari ibintu byananira gutanga resume, ntabwo ari ibintu byananira gutanga resume. Nuko bakora resume ndakuzi, abatabizi ni ukugenda ureba paragraphe. Abantu ubundi ukuntu bakora resume, iyo udafite umwanya ureba paragraphe ya buri kantu, ukagenda urebamo phrase iri conducteur cyangwa se phrase iri directrice y'icyo gitekerezo, igitekerezo cyangwa se interuro iyoboye icyo gitekerezo, kuko igitekerezo bakibumbiye muri paragraphe ukaba ari ifata yonyine, ukagenda uyandika. Iyo umaze kubona charpente ya resume yawe ushatse wayambika neza, niyo utakoresha amagambo y'umwanditsi biba byarangiye, ubashe kubona igisubizo cyose, ishusho yose y'igitabo utavunitse. Niyo mpamvu rero muri ino minsi hari ibitabo mfata nkabifungura nkabyerekana byose, nkamaraho iminsi nk'ibiri mbivugaho, kandi nzi neza ko ushobora kwivuga minota 30 nkaba nguhaye resume y'igitabo. Iki gitabo rero nzakivuga mu maseanse ashobora kugera muri 6, kubera ko ndashaka kuzakivuga neza ku buryo umuntu uzarangiza kucyumva azabashe gusobanukirwa icyo uyu mugabo yanditse, abashe no gusobanukirwa amategeko ya kamere muntu. Nimba uri umuntu ubana n'undi ukabuza uko hari ibibazo mugenda mugirana, wagombye kumusobanukirwa ukamenya nuko umucunga. Nimba uri umuntu uyobora abandi, ukaba ubona hari abantu bajya bakubuza uburyo bwo kuyobora neza, wagombye kubasobanukirwa ukamenya uko bayobora. Nimba uri umuntu uyobowe ukaba ubona ko umupatro wawe cyangwa se shobuja agutwara nk'uko atagombye kugutwara, wagombye kumusobanukirwa ukamenya n'impamvu agutwara gutyo, kugira ngo
ngo ubone n'ibyo usengera. Nibyo byari nabwiye, gusenga ukanuye kugira ngo ubone ibyo usengera. Iki gitabo rero kizadufasha, ni igitabo gikomeye cyane. Ngiye kugikora introduction itari buze gutinda, itari bumare iminota 30. Mu mbabarire uyu munsi noneho ntago ndi buce hirya no hino, kandi ndasoma cyane kuko ntago nabanye umwanya wo kwicara ngo subiremo note nakoze ngende nzifata mu mutwe, ngende ngira ndasoma cyane mu mbabarire. Ariko ndagira ngo mbabwire ngo iki gitabo cyanditswe na Robert Greene ni igitabo gikomeye cyane, kandi ukuntu yacyanditse mu buryo ntabwo cyanditse mu buryo bwa Sigmund Freud cyangwa se bara psychologue ba psychanalyste bakomeye cyane ku buryo utabasha kucyumva. Yarakimanuye agishyira kuri level y'abantu bose bashobora kumva ururimi yanditsemo, kandi abantu baracyasimira neza. Nanjye naragisomye ndumva ndumiwe cyane. Ubwo rero namwe ninkibasobanurira muzumva mwumvimiwe. Ikindi hari abambwiye bati warebye cya gitabo warugiye kudutangirira. Nibyo koko ndi kugikoraho, kandi Imana ishimwe hari abantu bari kumfasha. Buriya nari nzi yuko ntazabona uko mbikora neza, kuko nabonaga ufata umwanya wo kwiga gusoma igitabo no kugisobanukirwa no kwandika n'ibiki bizangora. Ariko ubu noneho maze kubona yuko hari abantu bari kumfasha, abantu bamaze bagena muri 5 biporuse kandida yo kumfasha. Iyo ngize ibyo nandika nkabigira ifona ndabibohereza bakabinyandikira, kandi babyandika neza. Iyo hari abamfasha b'abateologie bemeye kujya bambwira bati ibingibi ujye ubikora gutya, ibingibi ujye ubikora gutya, ibingibi bivuga gutya, ibingibi bivuga gutyo. Icyo ni igitangaza Imana yankoreye kinyereka ko uyu burimo nta urimo jyenyine. Imana iri kumwe nanjye, kandi izaduha abantu bafasha iki gikorwa kikadufasha, kikazaduyobora ku buryo bwiza. Imana rebaho umugisha. Reka rero ntangire nkuko nababwiye, natangije Matayo ibice 10:16 uvuga ngo dore mbatumye nk'intama hagati y'amasega, nuko mugiye mugira ubwenge nk'inzoka, kandi muzabe nk'inuma z'intungura zitagira amahugu, muzabe nk'inuma mutagira amahugu. Imana ishimwe cyane. Mugomba guteraniriza izo karite ebyiri kugira ngo uzatsindire urugamba rwa hano mu isi. Ugomba guteraniriza izo karite ebyiri muri wowe, kugira ubwenge nk'ubw'inzoka, kugira ubwenge nk'ubw'inzoka, kugira ubwenge nk'ubwa Satani, kugira ubwenge nk'ubw'abakorera Satani ukabusobanukirwa. Nubwo Bibiliya bwita ubwenge bw'inyamaswa abantu, ugomba kubusobanukirwa ukamenya ubwo ari bwo, hanyuma ukagira ukaba udafite n'amahugu nk'inuma. Imana ishimwe cyane. Amategeko ya kamere muntu. Reka mbanze rero ndabasomera mu Gifaransa. Ntabwo nongera simvuga Ibifaransa byinshi cyane uyu munsi, ndasoma ahantu hamwe gusa mu Gifaransa. Ahantu yatangiriye niho hantangaje. Yatangiriye kuri citation y'umufilozofe yitwa Arthur Schopenhauer. Abantu bize filozofi baramuzi Arthur Schopenhauer. Yaravuze ngo si vous tombez sur un trait particulier de méchanceté ou de sottise, ndaza kubivuga neza, nabyanditse neza, ntabwo nongera kushishinganya ndi gutraduiza mu mbabarire. Kamaze mbasomere mu byumve ngo si vous tombez sur un trait particulier de méchanceté ou de sottise, veillez à ne pas laisser vous contrarier ni vous affliger, mais à le considérer uniquement comme un élément qui vient de s'ajouter à votre savoir, un nouveau fait à prendre en compte dans l'étude du caractère de l'espèce humaine. Votre attitude à l'égard de ce trait et de caractère sera celle du minéralogiste qui rencontre un spécimen minéral très caractéristique. Arthur Schopenhauer. Nta kindi Gifaransa ndivuge mu mbabarire, akako nagomba kubasomera. Reka nkababwire noneho mu Kinyarwanda icyo yashaka kuvuga. Yaravuze ngo ni cya gitabo cyitwa Amategeko ya kamere muntu. Yaravuze ngo niba uguye ku myitwarire mishya y'ubugome n'ubugoryi, ntibikakubabaze cyangwa bikubangamire, ahubwo ubifate nk'ikintu gishyashya kiyongereye ku bumenyi wari usanganywe, ikintu gishya cyo kwitaho igihe uri kwiga kamere muntu. Mbese umere nk'umuhanga mu by'amabuye y'agaciro uguye ku ibuye rishyashya ridasanzwe. Arthur Schopenhauer. Harimo ubwenge bukomeye muri iki gitabo, nagumye kubabwira. Hari nigeze kubabwira ukuntu iwacu ari mu cyaro, nirimbaga muri korali zo mu cyaro,
hanyuma rimwe twaba dukoze inama dufite ikibazo cy'ibyuma, dufite ikibazo cy'inyubako, hari umuntu wakunda kumanika urutoki ati rwose mu ijambo ndashaka ijambo, bakarimuha. uko bamuhaye ijambo akavuga ati ngewe ndatanga igitekerezo cy'uko dusenga itatu, buri munsi dusenga itatu. Ntabwo umukirisitu yagombye gutekereza gutyo. Umukirisitu yagombye kugira ubwenge bwagutse, gusenga ubundi cyagombye kuba ikintu umuntu atangiriraho, hanyuma kikayobora ibitekerezo bye, cyamara kuyobora ibitekerezo bye akaza kugisorezaho ashima Imana. Ntabwo wagombye gutegereza kurarama ngo urebe hejuru gusa mu bibazo bya hano mu isi, hanyuma utegereje yuko ibisubizo bizaturuka mu ijuru. Bishobora guturuka muri rya juru rya hafi, rya rindi Kararisa yigeze kuvuga, rya juru ry'abadayimoni, bakagushuka ukagira ngo ni Imana ivuganye nawe kandi atari Imana ivuganye nawe. Niyo mpamvu ugomba kugira ubwenge, ugomba guhinga ubwenge bwawe bugasobanukirwa, ukagira n'ibibazo ubasha gukemura atari uko ubanje gupfukama ngo usenge, kuko inzira intambara ibisaba gufata decision mu buryo bwihuse. Dawidi yaravuze ngo nkiri hano mu isi mfashe igihe mu ntambara, ngo kandi iminsi yanjye irasa n'iyukorera ibihembo, ngo iminsi yanjye irihuta, ngo kandi nta kintu kiza nabonye mu isi. Niyo mpamvu ugomba kugira ubwenge nk'umuntu ufashe igihe mu ntambara, ugasobanukirwa ikibuga uri kurwaniramo, ubwenge bwawe muri kurwana nabwo, kugira ngo ubashe gutsinda runo rugamba. Uyu mugabo rero yaravuze ati nimba uguye ku myitwarire mishya y'ubugome cyangwa y'ubugoryi bw'umuntu muhuye nawe, ntukabifate nk'ibintu byo kukubabaza, ibintu byo kukuranga, byo kukubangamira mu buzima bwawe, ahubwo ugifate nk'ikintu gishyashya kiyongereye ku bumenyi wari usanzwe ufite bwo gusobanukirwa umuntu. Wifate nk'umuntu w'umuhanga mu bintu by'amabuye y'agaciro, ubasha uguye ku kintu gishya, ku ibuye ry'agaciro rishyashya, akaryongera mu mabuye y'agaciro yari asanzwe azi. Byanditswe n'umugabo witwa umufilozofi witwa Arthur Schopenhauer. Iyo usomye introduction ya kino gitabo agenda arangira abantu bagenda bahura nabo. Aravuga ngo hari abantu bakunda guteza ibibazo, mugahura mugakorana, akaba ari umuntu ubereyeho kuguteza ibibazo, bagahindura ubuzima bwacu intambara idashira. Mu buzima bwawe ukabona uhora mu ntambara kubera abo bantu. Bashobora kuba ari abakoresha cyangwa se ari abo mukorana nabo. Ni abantu bazi gukina cyane n'amarangamutima yawe, ibyaha dukora dukoreshejwe n'amarangamutima yacu ni byinshi cyane, kubera ko Satani abizi ko icyo kintu kitugusha, ashyira imbere yacu abantu bazi gukina n'amarangamutima yacu. Ngo ni abantu bazi gukina cyane n'amarangamutima yacu, ngo bafite ibitekerezo byinshi kandi biri mu ubwenge, wenda bishobora no kuba bashobora no kuba badufitiye ishyari, ariko ibyo bitekerezo byinshi biri mu ubwenge batanga, abantu bakagira ngo bari kubikanaliza mu kubaka, kandi ari ishyari bagufitiye. Mumbabarire uko muri kumva ari kuvuga uno munsi, nagira ngo mbabwire ngo ijambo ry'Imana ratubwira ngo mugire ubwenge nk'ubw'inzoka. Mugomba gusobanukirwa ubwenge bwo kurwana intambara. Ibyaha dukoreshwa n'amarangamutima yacu yamaze kutudeboruda, agatuma tugira umujinya udasanzwe, agatumye dukora ibyaha rimwe na rimwe biri irreparable, ni ibyaha byinshi. Niyo mpamvu tugomba kugira ubwenge tukasobanukirwa aba bantu. Ngo bafite ibitekerezo byinshi, ngo biri mu ubwenge, kandi bashobora kuba bafite ishyari. Ngo tukibona nkabo hejuru yacu, ngo bagera ku byo bashaka nk'abaprofiteri. Ngo iyo tubana nabo badukinira hejuru, ngo bagera ku byo bashaka nk'abaprofiteri. Ngo ntitwabatekerezagaho imyitwarire imeze nk'iyo ngiyo. Twabatekerezaga ko ari abantu basanzwe b'abahanga se badufasha mu buzima busanzwe. Ntabwo ni ibintu bituguye hejuru ko umuntu ashobora kugira imyitwarire nk'iyo ngiyo. Ntitwabatekerezagaho imyitwarire nk'iyo ngiyo. Ngo kandi bakunda kugira impamvu yo gusobanura impamvu bakoze ibyo bintu. Bashobora kunda kugira impamvu. Ndimo ndi kuvuga ibyo bintu, ubishyire muri environnement yawe, ubishyire mu buzima bwawe busanzwe. Urebe uwo mubana, urebe abo mukorana, urebe abo muvugana, urebe abantu mugendana, urebe inshuti mugirana nazo, urebe uko abo bantu bitwara. Kenshi ashobora kuguhemukira, rimwe na rimwe ukagira ngo ni accident, cyangwa akabipanga neza, akabikora neza, ariko noneho
ngo akabona n'impamvu yo gusobanura ibyo bintu uko impamvu yabikoze, ngo bashobora no kubona abo bagerekaho amakosa, abo bita mu gifaransa les boucs émissaires, bashobora kubona abo bagerekaho amakosa y'ibintu bakoze, bakabona bagerekaho amakosa y'ibintu bakoze, abo bita mu gifaransa les boucs émissaires. Bouc ni sekurume, ziriya sekurume bajyaga bakoresha kera bakazaturaho ibyaha by'abayisirayeli. Niyo mpamvu bambwira ngo umuco w'abayisirayeli waragiye ugera ahantu henshi cyane ku buryo bakoresha no mu gifaransa. Les boucs émissaires ni ziriya ntama bafataga bakazaturiraho ibyaha byabo byose, barangiza bakazijugunya zikagenda ku musozi wa Zazeri, nigeze kuvuga mu kindi kiganiro, bakazihirika zagera munsi zikaba zipfanye n'ibyaha byawe. Abo bantu rero bashobora kubona des boucs émissaires babafasha kugerekaho ibyo byaha byabo, ukagira ngo sibo kandi ari bo, ngo bazi neza uko badukina, batwinjiza mu mukino bamaze kuzoberamo, bamaze gusobanukirwa mbere, bawutegura neza mbere bakawutwinjiza bamaze kuwusobanukirwa. Ngo dushobora wenda kubirwanya, ngo twiringira tugira umujinya, tukagira umujinya ukomeye, tukagira ngo nibwo tugiye kubirwanya, ariko ngo mu ndiba y'imitima yacu l'omare déjà fait, mu ndiba y'imitima yacu twamaze gukomereka. Ushobora guhangana n'umuntu ukagira umujinya ukomeye, ukaba wamena n'ibintu, kwamubwira n'ijambo rikomeye ukaba uzi ko umukomerekeje, ariko ko yiteguye mbere yawe we ntakomereke, ariko wowe deja rufete ko we explose ugasakuza, ukaba ukoze donc mu mutima wawe ukaba wamaze gukomereka. Mumbabarire uko muri kumva kino gitabo. Iki gitabo ni igitabo gikomeye cyane, kigizwe n'amategeko 18 ya kamere muntu. Nimugenda muyasoma muzagenda mureba mu buzima busanzwe ukuntu abantu bagenda bitwara, muzagenda mureba mu buzima busanzwe ukuntu abantu bagenda bitwara. Arakomeza ati kandi igihe undi muntu atakugirira ibyo amateka, kandi ngo hari igihe undi muntu akugirira ibyo amateka kongera kisubiramo. Donc ukava kuri wa undi wa mbere. Mumbabarire nabwiye ko ngomba gusoma, ntago ndi buze kubiparafraza mu mutwe kuko ntago nabonye umwanya wo kwifata mu mutwe, ntago ngomba kubisoma. Nige nabyanditse genda birasa nka atari genda byanditse ko ari genda kujishinganya, ariko mumbabarire ngewe muri no minsi ngomba gusohoka uko ndi amakosa mugenda muyumva rimwe na rimwe mumva hasotsemo amakosa y'Igifaransa, kandi ndi gusoma niko satani ari kuntera kugira ngo ambuze gukora, kuko akenshi kuko kera ngomba no gushima Imana, ngewe ngomba gushima Imana. Kera no umuntu w'umuperfectionniste cyane, iyo navugaga ikosa nkumva narivuze, nashobora kugenda nagira hirya nkagaruka nkarikosora, kandi ari ikosa ryoroshye ry'Igifaransa. Nari umuntu w'umuperfectionniste cyane. Ubu ngubu Imana yarabinkije, kuko perfectionnisme ni icyaha buriya, ni défaut psychologique, ni défaut ya personnalité. Kumva ushaka ko utuntu twose twadusohoka mu kanwa kawe, utuntu twose ukoze tuba ari twiza, ni défaut ya personnalité, ni ituma umuntu atifungura ngo abashe gukora. Nk'ubu ibiganiro bya mbere natangiye nakoze, ibyo nagiye nsiba ni byinshi cyane, kandi namaze kubikora nabirangije bitewe n'amakosa numvisemo, cyangwa agakosa numvisemo nkumva sishobora kukihanganira. Iyo ni defo ikomeye. Iyo satani yamaze kumenya ko uyifite, ashobora kujya yigutegeramo. Wagera hagati uri kuvuga ibintu byiza ari wavuze mbere, wabivuze wakora agakosa byose ukabisiba. Hari n'igihe kiganiro giye nigeze gusiba, maze narindi gusenga, naringeje hagati ndasenga, ndashishinganya, ndavuga ndashishinganya, ndangije ikiganiro cyose nakoze cyose ndagisiba. Ni satani wabuteye imitego imeze gutyo. Ngo muri no minsi ndi gushima Imana ko icyo kintu nakiretse, ndakora amakosa gasohoka uko ari, kandi ndabizi neza ko muri kunyumva. Imana ishimwe ko yankoresheje nk'umuntu, itankoresheje nk'Imana. Imana ishimwe ko itampaye ubwenge bw'umurengera, yampaye ubwenge mu mwese mubasha gushyikira, kugira ngo mbe urugero rw'abandi, kuko hari abantu benshi bashaka kuvuga kandi bafite ubwoba bwo kuvuga. Hari n'umuntu wigeze kumbwira ati rwose uzavuga ariko ntuzerekane isura yawe, ati kuko abantu bajya kuri social media urabazi, ni abantu bazi kuvuga, bafite isura presentable, ariko icyo kintu Imana yaragitaravaye mu mutima wanjye, igitarava mu mutwe wanjye, irambwira ngo ugomba kugenda ukuri, gusohoka ukuri, ukagenda uko imbaraga zawe zingana, ukwirinda umusemburo w'abasadukayo n'abafarisayo. Reka ngaruka kuri iki gitabo. Ngo ibyo bintu uyu muntu wa mbere yadukoreye kubera amakosa yo kutamumetiriza ngo tumenye ko abo bantu babaho,
bituma amateka kuri twebwe yisubiramo, n'undi muntu akazabidukorera, n'undi muntu akazabidukorera, n'undi muntu akazabidukorera. Ngo igihe kiragera tugatangira kugira amagambo mabi, tukagira amagambo mabi mu kanwa kacu, tukayabwira n'abantu batari bakwiye kuyabwirwa, ugasanga ibyo ibibazo wahuriye nabyo mu kazi urabijyana mu rugo, wagera mu rugo abana ukababwira nabi, umudamu ukamubwira nabi, ukavuga nabi ahantu hose, ku buryo yibaza abantu bose muhuye bibaza twakugiriye nabi kuki uri kutubwira nabi. Ariko nta yindi mpamvu, nuko utabashije kwakira ibintu byakubayeho ku kazi, cyangwa utabashije kwakira ibintu byakubayeho mu nzira, ukaba uje kubitura kuri abo ngabo. Ngo hari n'igihe bitunanira tukishimira kwemeza byoroshye ko aba bantu badukorera ibyo ngibyo ari abarwayi bo mu mutwe cyangwa ari abagome. Hari niko umuntu ameze, hari igihe bimunanira gusobanukirwa umuntu icyo ari cyo, ugahita utira conclusion ngo uyu muntu ni umurwayi mu mutwe, c'est un psychopathe, cyangwa se ni umugome, ni umuntu il est très méchant, ni umuntu w'umugome. Niko biteye umuntu akunda kugira kwishakira une histoire facile à raconter à lui-même, akunda kwishakira amateka cyangwa se inkuru yoroshye kwibarira kugira ngo ativuna mu mutwe. Ngo ni ubwenge buke n'intege nke, kwiremera ibisubizo byoroshye kumva n'ibyo no kwiyandikira inkuru yoroshye kubara. Ni ubwenge buke. Ugomba gutekereza ukagera kure, ukarenga ku byo wabonye kuri uwo muntu, ukarenga ku byo wabonye ko mwahuye nabyo waguhemukiye. Ntiwiremere ibisubizo byoroshye kubona, cyangwa se ntiwiremere inkuru yoroshye kubara. Kubera iki abantu twibera hejuru cyane, ntago tubasha kumanuka ngo tugere hasi, ntago tubasha kumena ngo tugere mu ndiba y'imitima yacu, cyangwa tugere mu ndiba y'ikibazo tubashe kugisasanura neza, tubashe kukijambura neza. Niyo mpamvu rimwe na rimwe twihuta gufata ibisubizo, twihuta gufata ibyemezo no kutira amakonklusion ku bibazo twahuye nabyo. Uyu mugabo rero yandika, nagira ngo ntababeshye, uyu mugabo ubundi ntabwo yemera Imana. Uyu Robert Greene ntabwo yemera Imana. Yemera ko umuntu yagiye yevuriwa mu mutwe, yagiye yevuriwa mu bitekerezo, ndetse ntababeshye yemera ko umuntu yaturutse kuntuze kuri senje. Ntabwo agenda ngo agere kure nka wa wundi wa mbere, nubwo naba mu bitekerezo ashobora kugera kure, cyangwa se atabishyize muri iki gitabo. Ntabwo nabahisha ko uyu mugabo ntabwo yemera Imana. Niyo mpamvu agera akavuga ngo kamere muntu ituruka ku kuntu kaburage ni kwa kundi imigozi biterateranije. Aravuga ngo mu bwoko bw'umuntu uko imigozi iterateranije mu bwoko bw'umuntu nicyo bitanga kamere muntu afite. Umuntu yagiye yevuriwa, niko avuga ngo akagenda agira ubwenge buva kuri bwa bwenge bw'inyamaswa abantu, ukagenda bwevuriwa, agenda yevuriwa abo ari we uyu nguyu uku nguku. Arakomeza, hari aho nageze ndibaza ndeba iki gitabo cya Robert Greene ukuntu ari umuhanga, ndabana kuki abantu nk'aba batemera Imana basobanukirwa ibintu gutya. Kuki abantu nk'aba batemera Imana badasoma Bibiliya, cyangwa se bakayisoma ntibayisome nk'uko twe tuyisoma, bakayisoma nk'igitabo gisanzwe cyo kubigisha ubwenge, bakayisoma nk'ibinyamakuru, babasha gusobanukirwa umuntu gutya. Ni ibintu bibiri bituma basobanukirwa umuntu gutya. Icya mbere baba bamugize focus, ntago donc bafata igihe bakamwigaho cyane kandi bakamanura amarangamutima yose, bya bindi twebwe twita iby'umwuka wera, bya bindi twita ibyo guhishurirwa n'umwuka wera, kandi rimwe na rimwe dushobora kuvangirwa. Bo ntabwo baba bifite, bo baricara hasi bakareba umuntu uko yagiye yevuriwa kera mu mateka y'umuntu, wenda muri 100 mu ijana nyuma ya Yesu Kristo, mbere yuko Yesu Kristo avuka. Ibyo bakareba amateka y'umuntu uko yagiye yevuriwa n'uko yagiye akemura ibibazo, bakagenda bamwiga bakaza kugera uko uburyo ateye ubu ngubu, bakamenya kudusobanukirwa kurenza uko twisobanukirwa.
baragenda bakagera no muri Edeni. Nubwo abenshi dutekereza yuko batemera iriya nkuru yo muri yuko Edeni yabayeho, bo baragenda bakagera muri Edeni, bakareba umuntu asohotse muri Edeni, bakareba umuntu asohotse muri Edeni uko yagiye yitwara mu bibazo kugeza ubu ngubu. Niyo mpamvu tugomba gutekereza, tugatekereza, tukamenya yuko ahantu turi mu isi ntago ari mu ijuru, turi mu isi twambaye umubiri, kandi inshuro nyinshi cyane Pawulo niwe wanditse ngo iyo turi wacu mu mubiri, haleluya, iyo turi wacu mu mubiri tuba turi kure y'umwami Imana. Iyo turi wacu mu mubiri tuba turi kure y'umwami Imana. Hari abantu benshi cyane bajya bagira amakosa yo kuvuga ngo umurokore, umuntu ujya mu ijuru agomba guhora mu mwuka iteka. Reka nkubwire, igihe kinini uba utari mu mwuka. Iyo uri kurya ntabwo uri mu mwuka. Iyo uri uryamanye n'umugore wawe mu buriri ntabwo uri mu mwuka. Iyo uri kugaburira umwana wawe ntabwo uri mu mwuka. Iyo uri gutwara imodoka ntabwo uri mu mwuka. Iyo uri ibintu byose, iyo wibaze ibintu byose, iyo uri umusirikare uri ku rugamba uri kurasa ntabwo uri mu mwuka. Iyo uri kwasa igiti ntabwo uri mu mwuka. Uba uri iwacu mu mubiri, uba uri mu mubiri. Tuba mu mubiri inshuro nyinshi cyane. Niyo mpamvu mujye mwimefiya abantu bahora bafite ibintu ngo beretswe, bahora mu mwuka, bahora bavuga ibintu beretswe, bagafite amayerekwa adashira, bakaba bafite ubuhanuzi budacika, bakaba bafite nk'ikintu nk'umuntu kireza posede cyangwa se un esprit, umwuka waposeze muri bo ubavugisha mu buryo budacika. Abantu mujye mubatekerezaho, mubibazeho cyane, akenshi baba baravangiwe. Nagira ngo rero mbabwire ngo iyo turi wacu mu mubiri kandi tuhaba inshuro 90% kurenza inshuro 90% ugereranyije n'uburyo tuba mu mwuka, tuba turi kure y'umwami Imana, kandi tuba tugomba gusobanukirwa uburyo twitwara, tukagaruka dufite umubiri buzima n'ubugingo buzima, tukagaruka mu mwuka kubona n'umwami wacu. Haleluya. Niyo mpamvu rero aba bantu baturusha ubwenge, aya marangamutima tugira yo kuzamuka hejuru, yo kuvuga ngo twuzuye umwuka wera, bo ntago babijyamo. Bo baramanuka bagashyika hasi, barangiza bagasubira inyuma bagatekereza umuntu bya bindi dutekereza ko batavuga, batareba, bakajya no muri Edeni, bakareba umuntu asohotse muri Edeni uko yagiye yiranja, c'est pratique de survie, uko yagiye arwana kugeza ahageze ahangaha, bakamenya uko umuntu ameze, bakamenya uko umuntu ateye. Niyo mpamvu babwira ngo nimujya mubona nk'ibitabo nk'ibi, mujye mufata umwanya mu bisome. Nta muntu ushobora kuyobora abandi, nta muntu ushobora kubana n'abantu neza ataragize ubwenge bwo mu isi ngo abasonga busobanukirwe. Ikindi gituma bamenya ubwenge shebuja bakorera, kuko ntabwo nababwira nababeshya, uno mugabo utemera Imana ni ukuvuga ko shebuja ari Satani. Shebuja bakorera ni nkaho yadopse inyoko muntu. Abantu benshi cyane niwe bajya kubaza ibibazo, abantu benshi cyane niwe bashakiraho ibisubizo, abantu benshi cyane niwe. Ni nkuko waba uri umwana ugahunga iwanyu hari inzara, hari ikivuga abantu bajya bavuga, bajyaga bavuga ngo ndibungo ndubuzira guhunga, ngo nanze guhunga iwacu baraye ubusa. Hari abantu bahunga mu Mana, bakava mu Mana kubera yuko babona harimo inzara, harimo amakuba, harimo ibyago, bagahungira mu isi. Abo bantu Satani arabarikipera akabirerera. Iyo umuntu akurera akakurera comme père adoptif, nk'umuntu nka papa wawe utarakubyaye ariko wahisemo kukurera, arakumenya kurenza uko uwakubyaye yagomba kumenya. Sishaka kuvuga ngo Imana ntituzi, Imana iratuzi, ariko ubu buhanga abantu bamenya kuri twebwe nuko ibadobsa abantu benshi cyane, bakamenya uko bagenda bakora, bakamenya uko bagenda bitwara mu bibazo. Yaravuze rero ati buriya rero ubwenge bw'inyamaswa abantu, we ntiyabyise ubwenge bw'inyamaswa abantu. Niyo mpamvu iyo nsoma kino gitabo ngenda bihuza na Bibiliya. Ubwenge bw'inyamaswa abantu bagira ni bwinshi. Biriya bintu byo gukora segregation, kugenda gukora segregation no kugira gute, ni kwa kundi donc kuvangura, kumva ikintu kiza ari cywanyu, kumva ikintu kiza cyaba icy'umuntu uturuka iwanyu, kumva ikintu kiza cyaba icy'umuntu musanzwe muziranye. Buriya ntabwo ari ubwenge bw'Imana, n'ubwenge bw'inyamaswa abantu. Ngo buriya n'inyamaswa n'inguge niko zitwara. Inguge hagati yazo zitretana neza kurenza izindi nyamaswa. Ngo n'ubwenge bw'inyamaswa abantu, kwirema ibice, gukunda abo dusa nabo,
kuvuga kuvuga ngo bariya ni abacu, ngo bariya ni abacu. Bise nibuka ibintu ngiye bura nakundaga kurira mu kidoge mu mbabarire. Niga muri kaminuza nakundaga kurira mu kidoge kubera ko hariraga abanyamurenge benshi cyane, kandi nakunda kumva ko baganira, nkagenda nkihagarara hagati yabo nkumva uko baganira kugira ngo nisekere nyine nkaseka nubitsunge kugira ngo batamenya ko ndi guseka. Noneho rimwe tutonze umurongo w'ibiryo, umugabo umwe w'umunyamurenge abona uri mwene wabo atonze umurongo inyuma hegera muri Mizereworo. Abantu bazi kaminuza barazi Mizereworo. Undi yamaze kugera imbere amuhamagara ati ngwino aha. Undi araza ati kusha hari uhagaze kuri tureba abanyaho bahagaze, abanyu baye bahagaze ahangaha, wowe ukaje guhagarara hari inyuma uhagaze uri kuvugana nande? Hari umuntu uri hari inyuma muri kuvugana, waje hano tukakwiintegre hanyuma tukaganira. Niyite yuko hari gahunda yuko uhageze imbere ari we waseriva akavuga ati reka tumuvane muri bariya, kandi abo bantu bari inyuma ni abantu nabo, akavuga ati muvane muri wacu mumuzane mushyire hagati muri twebwe tuganire, ntafite uwo baganira. Ubwo n'ubwenge nyine uyu mugabo yagiye avuga ko ari ubwenge bw'abantu ba kera, reka two kujya kure. Ariko icyo ashaka kubwira ni icyo ashaka kubabwira ni iki, uyu mugabo yamenye ibi bintu byose kubera ko yafashe igihe agashyira ibirenge ku butaka akabasha gusobanukirwa neza umuntu. Rero ntaza gutinda, reka mvuge impamvu iki gitabo ni ibintu birindwi iki gitabo kizatuzanira nitugisoma. Ikintu cya mbere yaravuze ngo kumenya amategeko ya kamere muntu bizaguhindura umuhanga wo kwitegereza ucecetse, l'observateur calme niko yabyise. Ucecetse umuntu nawe urimo, nawe ukitegereza ukiyinira ucecetse, no kubishobora no kukubohora ku marangamutima y'umurengera akumarira imbaraga mu busa. Niko yavuze ngo kumenya amategeko ya kamere muntu bizagukugira umuhanga mu kwitegereza ucecetse, l'observateur calme, kundi muntu witegereza abandi bantu nawe urimo, no kumenya uburyo umanaginga amarangamutima yawe ntugira amarangamutima y'umurengera yo kukumarira imbaraga kuko turi ku rugamba. Icya kabiri, amategeko ya kamere muntu azaguhindura umuhanga wo gusasanura, yabyanditse mu Gifaransa décrypter, ibimenyetso bitangwa n'abo muvugana bituma tubasha neza gusobanukirwa kamere yabo. Kureba umuntu ari kuvuga ukamwitegereza ukareba ibimenyetso bitanga mu buryo bwa verbal, mu buryo buri corporel, ugasobanukirwa icyo ari cyo, ukamenya aho yerekeza. Amategeko ya kamere muntu nuyumva uzabasha kuganira n'umuntu ujye ubasha kumusoma atazi kumusoma. Mumbabarire, umuntu buri wese agomba kuba utiye kugira ngo amenye ubwenge nk'ubw'abandi bantu bandi turi kumwe mu isi. Gatatu, amategeko ya kamere muntu azaguha uburyo bwo guhangana no kurusha ubwenge abandi baduteshaga umutwe badushotora, bigatuma amarangamutima mabi aturenga. Mbisomye mu buryo bworoshye mu bukomeye, ariko reka nyine bisubiremo. Amategeko ya kamere muntu azaduha uburyo bwo guhangana no kunesha ubwenge no kurusha ubwenge abandi babandi baduteshaga umutwe, bagatuma amarangamutima aturenga tugakora amakosa. Icya kane, aya mategeko ya kamere muntu azaduha ibishiguzo, icyo bita levier mu Gifaransa. Ibishiguzo nibyo levier ni kwa kundi uterura ukubita buriya levier bayikoresha muri physique kugira ngo ushigure ikintu utabasha guterura n'intoki. Ni ukuvuga ngo levier ni ikintu gikomeye cyane. Aya mategeko rero azaduha ibishiguzo ibyiza byo gutera akanyabugabo, kandi no kudufasha kwitwara neza mu buzima. Mumbabarire ndi gusoma nihuta, mfite igihe gitoya. Icya gatanu, amategeko ya kamere muntu azatuma dusobanukirwa uko imbaraga za kamere muntu zikorera muri twe, zituma duhindura imyitwarire mibi yacu cyangwa se tukagira imyitwarire myiza
cyangwa se tukagira imyitwarire mibi. Reka nongere ngasoma aka kantu. Amategeko ya kamere muntu azatuma dusobanukirwa uko imbaraga za kamere muntu zikorera muri twe, zigatuma duhindura imyitwarire, tukagira imyitwarire mibi cyangwa tukagira imyitwarire myiza. Icya gatanu, amategeko ya kamere muntu azaduhindura umuntu ubasha kwishyira mu mwanya wundi, tukumva umubabaro we, tukumva n'umunezero we. Icya gatandatu nicyo nagezeho. Icya karindwi, amategeko ya kamere muntu azahindura uko twabonaga ibyo undi ashoboye, imbaraga ze cyangwa se imbaraga zawe, nuko warwana. Amategeko ya kamere muntu azahindura uko twabonaga ibyo dushoboye, imbaraga zacu, nuko warwanya inarijye. Inarijye ni bya bindi le moi, donc uko akundi kwishyira hejuru ngo jewe ngo inarijye n'ibiki byose, ngo jewe ngo ushoboye ibi ngibi. Aya mategeko ya kamere muntu nubasha kuyasobanukirwa azatuguha gusobanukirwa imbaraga zawe, nuko warwanya inarijye iri muri wowe. Reka ndangirire ku gafraze gakomeye k'umuntu witwa Anthony Chekhov. Reka nkarebaho kanditse kugira ngo nkavuge mu gifaransa, naragakunze cyane. Anthony Chekhov yaranditse ngo l'homme ne deviendra meilleur que lorsque vous lui montrerez ce qu'il est. L'homme ne deviendra meilleur que lorsque vous lui montrerez ce qu'il est. L'homme ne deviendra meilleur que lorsque vous lui montrerez ce qu'il est. Umuntu azahinduka mwiza kurenzaho kurushaho niba tumweretse icyo ari cyo. Wowe uzahinduka mwiza kurenzaho niba umaze kumenya icyo uri cyo, niba umaze kumenya uwo uri we, niba umaze kumenya kamere yawe, niba umaze kumenya imbaraga zawe n'intege nke zawe. Nagira ngo babwire ngo jewe nakunze kujya ntanga ama-interview y'akazi. Iyo umuntu akubaje ngo quelles sont tes faiblesses et quelles sont tes forces, ugomba kuba warisobanukiye kugira ngo ubashe gusubiza. Kandi noneho wumvise kino gitabo, icyo kibazo nicyo kibazo ubundi gihesha umuntu akazi. Ushobora gusobanukirwa ibintu byose bijyanye n'akazi ugiye gukora, ariko ntubashe gusubiza icyo kibazo quelles sont tes forces, quelles sont tes faiblesses, quelles sont tes imbaraga zawe ni izihe, intege nke zawe ni izihe, utabasha kubisubiza neza mu buryo bwiza, akazi bakakwima kandi ibindi byose abisubije neza. Nubasha rero gusobanukirwa amategeko ya kamere muntu, uzisobanukirwa ku buryo nujya muri interview y'akazi bakakubaza icyo kintu uzabasha kugisubiza neza n'ubwenge bwinshi. Imana rero baho umugisha. Iki kiganiro ntabwo nashaka ko kiba kirekire. Murandika muri commentaire mumbwire nimba bikwiriye ko iki gitabo cy'amategeko ya kamere muntu gikwiriwe kwigwa, gusobanukirwa. Murabyandika muri commentaire. Hanyuma kandi Imana ibaho umugisha abantu bazahamagara abandi kuza kwiga iki gitabo kugira ngo tubashe kumenya uko turwana muri iyi si. Nongere mbasubiremo umurongo muri Matayo ibice 10:16. Uravuga ngo dore mbatumye nk'intama hagati y'amasega, mugire mufite ubwenge nk'ubw'inzoka, kandi mube nk'inuma z'intungura, mutagira amahugu. Imana ishimwe cyane. Reka dusenge. Mana turagushimye, turaguhimbaje, ni wewe mwiza, ni wewe waduhamagaye udushyira muri no murimo. Muri aka kanya turagusabye ngo udufashe kandi ugumye kubana natwe. Uyu murimo turi gukora urakomeye, ntago twabasha kwishoboza. Turagusabye rero ngo utabare buri wese uri kumva ibintu turi kuvuga, umutima wagutse, uzinutswe icyaha kandi ubasha gusobanukirwa ibiri kubera mu isi. Urakoze kuri Imana igira neza, biseye mu izina rya Yesu Kristo. Amen.